Kugira ngo tubiture umukunzi wawe amaze igihe amurindiriye ko azaza, kandi uyu munsi yatondekanyije ishako zizamunyura. Igitego ngo ture ibi byiza dusangiye. Aha aterura ijambo ryiza bari gutura, baba bareba nta shyari ririmo, bahita batura make ndetse n'impundu, kugira ngo ati: "Sinzaguha rimwe, ahubwo nzaguhata." Duhore dusangira ibyiza, twibere mu buzima bwo guhana. Umwana ati: "Nubwo nanjye naba ibyo numvise bimeze nk'amashyi bike naringize nk'abantu badafite ishyari badatiza ibiganza." Hanyuma we ati: "Sinzaguha rimwe, ahubwo tuzaba mu buzima bwo guhana." Ati: "Ibyiza bigukwiriye sinzabikwima n'umunsi n'umwe." Ati: "Ahubwo nzamenya ibineza umutima wawe, hanyuma mbiguture bitagabanije." Ati: "Kandi nzabyungikanya ubudatuza." Ati: "Umutima wawe uzarushaho guhora unezerewe." Umwe ati: "Nanjye nuko nabyumvise." Ati: "Rya jambo wambwiye ryangeze mu ndiba y'umutima." Ati: "Rigeze n'ururasirana koko." Ati: "Nanjye kwifata biranga." Ati: "Nanjye numva nguwe neza." Ati: "Ndangije ndakubwira ngo ibyiza umpaye nanjye nzabiguha ibihe bidashira." Ati: "Turi mu buzima bwo guhana nyine, n'impangu duhane akaramata." Hanyuma nyine sinaba bafite amashyi, bafite ishyari ngo dufatikanye. Ati: "Ni byiza tuzabisangira ibihe bidashira." Hanyuma nsaba abahereza babakire. Ati: "Kandi ntabwo nzakumenya." Nkaba nishimiye kubona mama yongeye guseka. Yajyaga ku rusengero akicara wenyine, akabona abandi bari kumwe n'abatware babo, ariko abana bazaza ajya kubwiriza nari kumwe n'umutware we. Ishimwe ni iry'Imana. Ndashimira kandi Imana natwe kubiduherejeje amarira, ikaduha papa mushyashya. Ishimwe ni iry'Imana. Nari mbashyikirije impano y'amafaranga. Imana ishimwe cyane. Mutesi mureka burya umugore utari ari inguzi. Ko burya umugore utari ari igitsure yanagutsinda mu nzu. Ubundi umugore mwiza nyine nugira imbangamutima akakubwira bati: "Turishimye kandi ibyishimo byanyu turabisangiye." Bati: "Twishimiye intambwe muteye." Bati: "Kuriya kuntu bajya kurara twajyaga tubona ko udahwitse." Bati: "Twishimiye ko mugiye kongera kubona abakuru bakuru ibumba, bityo natwe tugafatanya namwe kunezerwa." Ye kwamagana umuntu ugira ngo mutagize amavuta tukuza. Ye murakoze cyane. Reka twakire abandi bantu bafite impano bahagarariye imiryango ku mpande zombi. Murakoze, Daringi. Turakira abahagarariye imiryango ku mpande zombi n'abandi bantu bafite impano, twihuta kubera ko mu kanya Rugano ndetse na Mutesi bagomba kujya gushyira umukono kuri aya masezerano kugira ngo bibe byuzuye koko. Nari ngize nti uyu mwanya ntituwutindamo, munyemerere twihute. Bafite impano, bafite ubutumwa, bafite imitungo itimukanwa n'iyimukanwa, byose turabitwara.